Agasobanuro kacu tugatangira n'umusore bisa nkaho byamucanze. Ndabona yagukiniye muri Bwoba Comedy. He, arakomeje aragenda hehehe, arirukase ye, arakase. Urabona yuko ari kuri fana yahuye n'undi musitari we batandukanye. He hehehe. Mbega ubushomeri buri hanze! Ati ngo ubushomeri buri hanze he, nawe ngo bukugeraho. Mba nicaye hano ndi kwiyumvira ko atari ibintu biba byanze. Uzi ko uno munsi bwije nawe nkoreye? Ko nari nzi ko ari njye njyenyine bibaho mwana, nawe byakugezeho. Kumbe ndaba umusore wundi bambaye bari kumwe afite radiyo, sinzi ikindi kintu yambaye, wajyaho n'urushinge. Reka turebe neza. Byanze. Ni iki? Mba nicaye. Byuka twicaye. Ndabona. Rwara rw'ingwe, wakoze cyane. Turakomeje, twagiye. Agatigisa ahantu. Dore umusore w'ubwenge n'abagenzi, dore, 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 yeee! He! Abagezeho. Bimeze bite? Ati se mumeze mute? Ko mbona uri n'utudomeke maso. Ati ko se ko muri kumwe n'utudokima, mumeze mute? Ah, tumeze neza cyane rwose. Ya sambusa ikwanditseho? Ati Sema. Yasambushe se yikwanditseho semana. Kwa mudugudu. Watura wese masana. Ati twagiye kwa mudugudu rwose. Ah, niho mvuye kugakoresha. Ati man, njye nivuye kwa mudugudu. Ati wati Ibyangombwa, ngiye kujya mu Ati wapi man, njye nivuye kwa mudugudu, ngiye kujya mu gisirikare. Mu ngabo kabisa. Sha, ahubwo se mwana, twagenda se? Ati ngo tugere rwose, kuko urabona yuko abatipe rwose nawe afite ishyaka ryo kuba bajya mu gisirikare. Uhera aho ujya kureba icyo cyangombwa. Biri kuri YouTube, mwaragenda. Ye baba we! Ati biri kuri YouTube, ati njyanyeho njya kubiranga, tugende. Nurasi urabona ahubwo wowe wacika. Nanjye si njye watangwa. Yatanga nk'aho amafaranga yayakize. Hehe, dore, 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 he, dore, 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 dore abasore, dore abasore, ngabo, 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 hehe hehe, mbijwi he, dore, dore, dore umusore, dore abasore, dore abasore. Ah, tasaba boss, hehe, bamwise nda, bamwise Java. He, abaramwamamarije. Ehe! Aha, tangiye gushobora rero, ehe ehe. Ko mu gisirikare batemera umuntu afite discipline? Aha, ati mu gisirikare ntabwo bemera umuntu ufite discipline nkeya. Yaje mwana. Man, ko mutangiye kuzamura amagambo hakiri kare, ubwo bazamura mu Umusarane n'uwaza nawe barashobora. Yeee, dore fana, dore fana, dore fana, dore kuryinyo, dore, dore agatuza, dore eh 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 eh. Wamubonye ariko, wamubonye. Guruka kuri entertainment of the film you try the heart happiness. Hey, ati maze mute washize kabanki. Nizere ko mwaje mu gisirikare. Nizere ko mwaje mu gisirikare, hey. Nizere ko mubyujuje byose. Wowe kumva nene. Ati ngo genda utondere intebe. Hey, ndabona rwose ameze nkaho ushaka kwigagaza. Mpamvu iki? Arimo arigaragambya mu gisirikare, urigaragambya imbere ya fani. Kuko n'uwo mutangiye gusuzugura. Hey, urabona ko abasore bari serious rwose. Ubwo utangiye kuzamura discipline, discipline nke. Uyu mwafana nkomeze kubibutsa yuko yakiniye muri Material. Jya kuyizana. Yagarutse muri aka ngaka. Cyembaze nkwe vitesse. Ati ushaka gukemura vitesse. Hey hey, darunye, darunye, hey! Ngaho, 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 ngaho sha. Hey hey, ati ngo telefone. Dukomeza kubibutsa ko aka gafilimi n'ahandi wagasanga kuri YouTube, ugasacingamo Material Life, tukabara rwose. Cyatuzanye muri. Hariho n'utundi twinshi. Twaje mu kizami yesa. Ati mwaje mu kizami. Ntubashe kwambuka. Ubwo ibyangombwa urabifite? Ndabifite afande. Mbona ukanyura nk'umuntu udafite irangamuntu. Afana rwose arimo arabona ameze nk'ikintu cy'igisabo rwose, ngo nta rangamuntu gifite. Basigaranye aho twakoreye bwa mbere. Ha, urabona rwose ko Umudogo w'inyuma, ufite imyaka ingahe? Dore umukadogo gafite imyaka 18 rwose, agiye murebye nawe afite imyaka 3. Hey! Ni akarizembe. Ati ngo ni akarizembe. Hey! Ariko fandi, byanashoboka, ariko fandi ni akana kano gapira, ariko byanashoboka ko ari akarizi. Hey! Uyu mwana rwose ndabona yuko bashobora kuba bamwihaye. Hey! Urabona ko bagaye rwose, urakarizembe, urakarizembe. Ariko afande, wabwiye bano bahungu bakagabanya amagambo ko bari kutubanga. Ati ngo babwiye bano ahubwo bakagabanya amagambo, barimo barababangamira. Se dufite uranaraya. Afande, batangiye no kunkubitira mu maso yawe. Ugira discipline. Batangiye no kunkubitira. Afande nawe rwose urabona ko byamurenze. Hey! Kubabona. Ubwo reka turabana. Ati mumureke turabahana wese fani. Gute ashobora gutinyuka ngo turisha? Dore rwose, dore rwose, dore rwose we! Afande, dore batabarara rwose, birakaze. He he, hano hari umusore rwose yagukiniye muri Bwoba Comedy. Rwose urabona ko ari serious mu bintu byose arimo arakora. Nawe ufite ikibazo mu Tutitaye kuba ari mu madirishya, ibyo byo turaba tubyihoreye. He, ntabwo bindeba. Ufata umuntu ukamwita sha. Urabona ko rwose yarakaye ngo afate umuntu ukamwita sha. Mwandi ino document irapfa ubusa. Ah, bamwita Java rwose. Ngiyi document ntabwo iri bupfe ubusa, ashaka gutaha amafaranga yatangiye. Irahari. Irihe kandi uri guteranya amagambo na fani? Dore discipline card ya karate. Numva arimo rwose, arimo arashyogozanya na fane, kandi ibyo ntabwo ujya rwose. He, wajya ngo Wenda ndabona ikosi utazarishobora. Zana iyo. Niba atazayishobora do. Uzazana discipline ku ikosi. Apa fani? Ndabona warasa umwanzi gute. Nashakaga kwemeza ko ngiye mfite. Ngashaka kwemeza fane ko afite discipline, kandi njyewe mbona rwose discipline nayo rwose nayo. Ikizami. Dutangire dutahe. Ikizami kigakomeza. Afande, tugere dutahe. Hehe, ati mugabanye induru. Zose kumeze guhubuka. Yes sir. Ikizami kigiye gutangira. Yes afande. Mwe babiri b'imbere. Yes sir. Muhaguruke mbere ko icyo ngiye kubakoresha. Icyo afande? Mwese hasi. Ngo mwese hasi sha, twagiye he. Mwese hasi, push up kumbaza shaka Suguru. Eshanu zose afande. Urabona rwose imbaraga wazanye mu kazi ntabwo wari buzishobore kose. Kuri imipira uramu vuba vuba. Urabona ufite budomi, urabona mukomesha. Yes afande. Urabona ufite agatuza. Abasore rwose hano bari serious mu byo barimo barakora. Yes He. sir. Uyu wese noneho. Nanjye nuko afande. Yewe, ndabona uri agapeti igisikaro uzagishobora. Yes afande. Ni ikizami kigiye gukurikiraho. Turi kureba umuntu ufite abdomino. Turi umuntu ufite mu gatuza. Twese dukeneye abantu bafite physique, bafite imbaraga, bazi guterura. Umusore rwose urabona yuko ari sharp mu bintu byose arimo. Ugiye gutangira umubanza. Yes sir. Uwo mutera. Afande yahita. Aha gafari ahita apfa. Hey yeah, dore ingumi, dore ingumi, dore ingumi bagenzi. Hey hey hey. Igipfunsi. Hey, urabona ko umusore rwose afite imbaraga zigiye zitandukanye. Tkuye muri Matayo Live. Mwogere. Yahita. Biri serious. Byarangiye. Niwe ugiye gukurikizaho. Afande, uzi ko yarapfuye. Ugiye kurebaho. Yeee, dore ingumi, dore ingumi. Dusubize, dusubize. Dore ingumi. Kurikizaho abana. Abasore barateruye bya nyabyo. Hey. Igisirikare ntabwo ari imikino. Yes sir. Aba babiri begeranye. Inde nani? Uvuga wowe ibisatsi ndabona. Agenda uyu n'uyu fani. Kubera icyo utajyayo. Fani, ibyo mbonye. Ha, mu gisirikare bajya babamo discipline nkeya. Urakina. We ntabwo ukorera igihugu cyawe. No mu rugo. Bano bajama mwe babiri. Ni uburyo bukurikira. Yes sir. Kuri igihugu ntabwo ari ibintu by'imikino. Yes sir. Umwanzi atazagukanga ukiruka. Yes afande. Umwanzi yaje gukubita mu Rwanda, mwegera imbere. Yes sir. Ugukoremo ture training yayo. Abasore barahagurutse, sinzi, reka turebe ibintu bagiye kubakoresha. Hey! Ati ngo nimukurane imipira turebe. Hey, dore ikinora, dore ikinora, wagira ngo bagisize amakara basa. Ikizami cyawe kigiye gutangira. Nawe ugiye kumubanza. Aho mutera. Hey! Aho ngaho, ngaho, ngaho! Hey! Dore ingumi, dore ingumi, dore ingumi! Ikizami cyawe kigiye mukica. Udacikwa na next yindi ikurikira. Hey, mu minsi mike turaba tubagejeho kandi gasobanuye kandi karyoshye kameze neza. Yes sir. Ugiye gusubira mu rugo. Yes sir. Tegereza nomero za headquarter. Yes sir. Tubahamagara muzaza. Yes sir. Tugeze ku ikosi. Hey, hey, hey! Itaye. Nyarukira kuri YouTube wandikamo Matayo Live, uratubona utundi duepisode tugiye dutandukanye. Ciao ciao. Dore uko, dore afane, dore afane, dore afane. Yariye akawunga gapecha cha kumera sasa ya batwese tanki pesi.